hari hashize igihe kinini mvuze ko wabuze nshobora kuba wenda ari byo cyangwa atari byo bitewe n'ibisobanuro wampa ariko ku ruhando rwa entertainment reka mvuge ngo warufashe maka break ho gatoya kubera icyo wafashe maka break gatoya umuntu avuze ngo warabuze wababara ntago nababara ni nkuko wamwemerera corona sije wayizanye ndabanza gusuhuza abafana banje okay mu ntara zose n'umujyi wa Kigali ndetse n'abadukurikiye bari hanze y'u Rwanda diaspora n'aba harimo abafana banje benshi ntago mu byukuri naherukaga ariko ikigaragara nuko iri kugenza make kandi nariteguye cyane nariteguye mu kugabanya ibiro nariteguye mu guterura icyuma nariteguye kuba fiti uhereye ku kirenge kugera ku mutwe nditeguye cyane ku buryo abakunzi banje bagiye kubona byiza kandi narabiteguye cyane ya umuziki wawe wishimira kugera hehe icya mbere ni ku banyarwanda kuko ndirimbira abanyarwanda icya kabiri ni ku banyarwanda se cyangwa n'abanyamahanga bagerageza kumva n'ikinyarwanda ariko ibyo ndirimba se bifasha iki abanyarwanda ese ni iyihe message mpabanyarwanda nshingiye kuri ministeri yacu ituyobora umuco ndirimba ni uwuhe mbwira abafana banje se ndabaha iyihe message y'umuco itajyana mu kibi so nizo ndangagaciro rero mba ndi kugendana nazo urakoze cyane yeah. Buriya iyo umuntu ari gukora ikintu yifuza ko ikintu ari gukora ari umusanzu runaka iyo umuntu avuze umusanzu n'umusanzu mwiza yeah. Haba ari ku gihugu cyangwa se kuri kuri babandi bakunda ibihagano byawe uyu munsi wavuga ko hari umusanzu umaze gutanga mu gihe umaze mu muziki ku ndirimbo zitandukanye ubona hari umusanzu Senderi yahaye abanyarwanda ndetse wenda n'igihugu ni nk'abandi banyarwanda benshi ndi inkera gutabara hari umusanzu w'inkera gutabara urawumva noneho kuba inkera gutabara noneho kongera kanaririmba indirimbo zitazi zitanga message nk'umuhanzi noneho warezwe n'igihugu ariko igihugu nyine cyiza ni ukuvuga wakuriye mu maboko ya nyuma ya genocide so nari mfite imyumvire itandukanye n'iy'abahanzi bakoze ibibi basize bakoze ibi rero umusanzu wanjye ari ukuvuga ngo niki ndibuha abanyarwanda nshingiye ko hari abahanzi bari bamaze gukora bibi nk'umuhanzi noneho mushya ndatanga ihe message ijyanye no gukura abanyarwanda ahabi hari bari barimo no kuvuga genocide yakorewe abatutsi muri 1994 nkabaha indirimbo zibahumuriza zikabashyira aheza h'igihugu cyashakaga aricyo turi uyu munsi nkakora indirimbo zivuga ku gihugu ko abanyarwanda twibohoye noneho ndetse n'u Rwanda rugendwa ijoro n'amanywa icyo gihari kera urabyumva nashaka imitima yari ibabaye gukora indirimbo zihumuriza ndetse ko noneho hari amahoro habahotse hari cyari kihaboshye nkongera kuririmba ku rukundo indirimbo z'urukundo ariko cyane cyane nk'iyo narimbye kera ariko itari urukundo ivuga ngo no gushishikariza abantu gukora ambwira abasore abasore bariho ariko nta kashe mu bimenye kandi nta n'icyo wabuvuze imbere y'inkumi udafite izo kashe nahwituraga abasore ngo bakore ariko mbinyujije mu nkumi kugira ngo byibura batangire kumenya gukora ndongera nkora indirimbo z'amakipe Rayon Sports APRFC Tenseri n'izindi nza no gukora none indirimbo zo kwibuka nyine nyinshi cyane zigenda zivuga buri turere aho rero numva ari umusanzu mu by'ukuri natanze ku gihugu cyanjye ku bafana banjye kandi nta naho ndageza ndacyari hasi nkubwiye nk'indirimbo ndagije kwandika ubu ngubu ni nyinshi kandi nziza zifite message ndetse iruta izo nakoze uko nagiye nzandika kandi zijyanye n'urubyiruko ubundi umuziki wanjye ushingiye kuri rubanda ku muturage uri Nyamasheke uri mukinyi iki Nyabugogo urumva Kigali irarama abantu batarenze miliyoni ebyiri yego ariko ujye wibuka ko hanze ya Kigali hari abantu barenga miliyoni 12 rero ngerageza na za miliyoni ebyiri ziri Kigali kubaho gake ariko nkibanda kuri rubanda isuku umutekano muri munoze ku buryo izo ndirimbo zibafasha nimba uri guhinga uri guhinga ibirayi uri gukora mu rutoki
Shyiramo akaririmbo ka Senderi uti yo twicaranye tuvugana ibyo ku Rwanda ari guhinga uvuga ati iki ndi gukora kizafasha abanyarwanda. Twaribohoye. Ibi twagezeho nta wabisenya ndeba kirazira. Nyine ukabukora ariko ndirimbo zange zigufasha. Buri ndirimbo zange ziba muri roho z'abaturage. Nshobora kutakora kudacurangwa hano cyane. Kudacurangwa ku maradiyo cyane ariko nge ncurangirwa mu mitima y'abafana banjye. Mu ntara buri aba bamfite byahatari. Uzi ko video uheruka ari ya 2015. Kubera icyo udatekereza kuri video. Buriya rero video ni nziza ndabizi cyane ariko akenshi urwego nshaka gukoramo video ni urwego runini cyane ubu ngubu. Hari aho nageze nkajya nkora ama video nta gaciriritse ariko hari ku rwego nyine. Akotekano ari wayikoze. Ni ariko ubu ndashaka gukora video z'urundi rwego. Ese ndi nande ninde wakoze iyo video iragera ku ruhe rwego ku buryo nshaka gukora video uyibonye akamenya ko yakozwe nanjye w'umunyarwanda. Uyu munsi urukundo abantu baguhaye n'urukundo usobanura gute nk'uko warumaze kubivuga ati ngewe buriya umuziki wanjye kuri ba bandi wenda batarara muri Kigali kuri ba bandi wenda badashobora kunyumva wenda kuri radio cyangwa kuri televiziyo buri munsi ariko baba bamfite mu bikorwa byabo cyangwa se no ku mutima wabo ubona ari urukundo wasobanura gute. Urukundo nasobanura ku bafana banjye ni ibikorwa. Cya mbere nuko nakoraga amakonseri mbere ya corona ugasanga ni benshi cyane. Ninjye muhanzi buriya w'umunyarwanda watangiye kuririmba nsanga abafana mu bice bitandukanye mu masoko roni mu turaje amaze gucuruza yungutse ukamuririmbira saa 9 aje gutaha arishima kuririmbira abaturage barishima. Urukundo banyeretse rero ni urukundo cyane cyane rushingiye ku ubundi muhanzi yuko niyumvamo nuko ntunzwe n'abafana. Urwo rukundo rero kuba wakora konseri abantu bakaza cyangwa bakakwishimira ni ikintu gikomeye ariko nanone hakabaho kubirinda kuko ushobora kugenda ukajya mu biyobyabwenge ugasanga urasinze ugasanga wifashe nabi ugasanga ntago uri guhesha bya bindi wubatse agaciro ukoze ikosa rimwe bisenyuka byose ya myaka twakoze. Ari ikintu kimvu n'ubungubu ni ukurinda rya zina ryanjye ni ukurinda bya bikorwa byanjye. Nubwo wabisebye ariko mfite isura nziza mu mitima y'abafana banjye cyangwa se mu gihugu cyacu bituma mba mfite urundi rwego rwo kubirinda mu bundi buryo bwo bwa discipline. Rero urwego rw'abafana rwo bangejeje heza ndacyari hasi ntaho ndagera ariko ndi heza cyane. Icyo gihembo ni ikici ni cyari ryari hano. Iki gihembo ndabanza nshimira abanyamakuru bose. Ni igihembo abanyamakuru bampaye nk'umuhanzi udacika intege. Ni ishyirahamwe ry'abanyamakuru bo mu Rwanda bose bampaye icyo gihembo nk'umuhanzi udacika intege w'umunyarwanda. So urumva ni igihembo cy'ishuri, ni igihembo nabwira urubyiruko rukizamuka kumva ko wacitse intege reba kuri Senderi, kumva ko ushobora gucika intege rebera kuri Senderi, kumva ko udashobora kugira aho ugera buri kutera imbere ni kuhura na haduyi nyinshi. Izo haduyi rero ugomba kuzicamo neza cyangwa nabi mu gikorwa icyo aricyo cyose uretse n'ubuhanzi, kandi ukabicamo ufite discipline wubaha udasebanya utavuga nabi ahubwo uberekesha ibikorwa ariko ibyo bikorwa ukanabirinda buryo nta ubijegajeza. Se iki gihembo rero ndagikunda cyane, ni igihembo nahawe n'abanyamakuru. Ndashimira abayobozi bantoye, ndashimira n'abanyamakuru bose bo mu ntara kuko nicyo ni igihembo ngira ngo ninjye bana cyanahereweho bwa mbere. Rero ni ibintu ndabashimiye. Ubigenza gute kugira ngo udacike intege? Mukanya nari mvuze ngo uheruka video 2015 ariko uyu munsi 2022 kandi Senderi aracyahari n'abantu barakumva. Rimwe na rimwe usanga n'indirimbo z'abantu bashobora kuzibyina naho utari. Ubyitwaramo gute kugira ngo uyu munsi udakomeza gucika intege nk'uko banaguhereye igihembo? Icya mbere ni uko ni ya discipline gukora cyane wandika ndetse uganira n'abafana banjye nkungira groupe za buri karere mu gihugu cyose cyacu cy'u Rwanda. Buri karere mfite groupe y'abafana banjye. Mu gitondo ndabyibuka nkandika mwaramutse abafana banjye, buri groupe ibiri iriho abantu barenze 200,000 utumeze fresh mbaho iki nkanabaririmbira. Mfite Instagram yanjye, mfite
ibikorwa binini nganiriramo nabo bakambira bansupportinga wicika intege kora ibi kuko ngisha inama nanone ngira abajyanama banjye ngira abajyanama mu muziki ariko nanjye ubwanjye nkayigira uwa mbere ni jyewe kuko nta wundi wangira inama mu byo nkora ndiyandikira nkigira studio nkakorana n'uburyo bwo kubitanga ariko biravunanye rero bisaba ngo ugende gake ukore bike ariko utava kuri ya ritmi ushobora kubona umuntu afite ibikorwa binini ariko kubirinda ugasanga ntago bigitinda ngira ngo ndakuzi waje mu bintu bya muzika kera waje udusangamo uko wansanze n'ubu niko nkiri cyane iryo rero nibanga ngendana nibanga ntapfa kubwira urubyiruko rw'uyu munsi kuko bashaka ibintu byihuse kugira ngo abigire hako kanya umve ko ashaka kuba nka Senderi aka kanya atazi imyaka 20 n'inga y'indirimba ntuje nicyo nshaka n'iryo shuri nshaka kubwira yenda nk'urubyiruko kandi nta naho ndagera none nkumva ntaho ndagera rero ubwo urubyiruko nibwo bwa kwakurinda bya bindi aho ukabiha igihe buriya nicyo kiguha icyo ushaka ya rero kubirinda n'iryo bivunana ariko iryo banga umbu wambona n'icya gihe tukibonana ngiro rohaze kugeza n'uyu munsi no gukora siporo no kurya neza oya siporo irahaje nabi se ntago ndya nabi ariko nta nubwo neze ko cyubyanze ntago kurya neza bitera indwara burya nanone utabizi oya guteze yenda sinzi ukuntu wabyumva neza ari umuntu urya neza cyane yego yego cyane buri munsi nubundi ibintu byose birengeje ikigero ntago ari byiza rero ngerageza kwisanisha ese ni gute nabaho n'umuriya muturage udafite icyo afite ese ni gute nabaho n'uyu muntu urya buri munsi nkisanisha nawe ariko naje gusanga icyiza ari uko ushyira mu rugero hagati ugasanga nk'umuntu ntakiterura aragenda kandi ngarya neza utashobora no kugenda ibirometero 20 utakora usingiye Kigali 2-3 so rero ntago bivuze ko utarya neza ariko rero kurya neza cyane ni ikibazo ntago ari byiza urakoze cyane mbere yuko tureba video yawe yatekana n'ibindi bibazo nateguye nagiye nganira n'abantu benshi baba muri industry cyangwa se n'abantu muziranye b'inshuti zawe mpereye no kuri Samusure mu muvandimwe wawe ubwo niwe mpereyeho wenda ariko n'abandi bagiye babimbaza ngiza amahirwe yo kugira ngo duhure iki kintu gisobanurira abantu kubera iki Senderi ashobora guparika mu gatsata imodoka akaza nko kunywera cyangwa nko kurya akaza wenda tuvuge mu mujyi kubera icyo ushobora gufata imodoka ukayisiga igikondo ukagiremera ye ntago bimbaho bikubaho Senderi we mbyira impamvu kuko na Samusure ubwe nawe byaramuyobeye yarambyaye tuzamubaza icyo gihe hari kera nari mfite imodoka y'irangi rimwe nubwo nabaga nicaye bagaga bahazi so rero mu rwego rwo kwirinda rwo kurinda izina no kurinda uburyo bwo kuba na mafanta ko sinwe inzoga yego niyo ndayinyweye nkoho gake yego ariko mu izina rya Yesu nyine nkanwa kagereranije ya ntago urengera ntabwo ushobora no kurengera ariko nabwo n'inzira mfite ni ukukareka burundu kuko nicyo umutima wanjye umbwira buri munsi so rero kuri icyo ngicyo ni ubwo buryo nakoze icyo nakwita ikosa nkagira imodoka abantu bose bavuga ngo aciye aha ngaha so ni icyo kintu narindaga ukabuze ko ndaho ariko ndahandi so rero uwo munsi namaze gukura mu mutwe no mu mubiri ntabwo ibyo ngibyo ntibikora Senderi International Hit mbere yuko dukomeza hindukira urebe muri screen yawe nushaka gukoresha iyi ngiyi nta kibazo nanjye mfite iyi ngiyi okay iyi foto igusigira uwuhe mukoro kuri wowe igusigira izihe mbaraga cyangwa ikwereka ko ugomba gukomeza kuba umuntu umeze gute ni foto inyereka kugira agaciro ku gihugu ni foto inyereka kudatatira igihango ku gihugu ni ifoto inyereka kurinda ibyo nagezeho no kurinda iby'igihugu cyagezeho ni ifoto yo kubwira urubyiruko ko
icyerekezo cyiza nyakuba Perezida wa Repubulika aduha buri munsi nk'abanyarwanda ariko cyane cyane urubyiruko ko tugomba kubisigasira tukanabirinda kandi nanone no gushima Imana kuba iba yampaye nyine ayo mahirwe cyangwa se kansigaye amavuta yo kuba nagira amahirwe nk'aya adasanzwe adapfa kunwa na benshi yo kugera imbere ya nyakuba Perezida wa Repubulika na gaciro no gushima Imana kandi no kumenya guca bugufi kuko nta gupfa kugera hari uhagezwe n'ibikorwa ntago upfa kugera hari ya udafite ibimenyetso by'ibikorwa bifatika rero no gushima Imana no guca bugufi no kumenya gukora cyane arizo mbaraga nyine mbona na kuva cyagiye mbona kugeza uyu munsi nta naho ndagera rero urugendo ni rurerure ariko urwo rugendo rurimo ibyo kurinda nk'uko umukuru w'igihugu cyacu hariya yabitubwiraga twese hari indi foto nabonye uri kumwe na Medi yinkiyi nayo hindukira uyirebe dore ngi Medi ubusanzwe hari ubwo muheruka kuvugana ntago duheruka kuvugana ariko mu buryo buri rusange cyangwa se mu buryo bw'umuco nyarwanda buriya ni inshuti yanjye cyane buriya hariya yari yaje muri anniversaire yanjye hariya twari Nyarutarama yaje muri anniversaire yanjye ari kumwe na Rikirik twari inshuti kandi turi inshuti kandi tuzaba turi inshuti ni umushuti wanjye mu buryo bwo kuva kera urumva n'umuhanzi nemera n'umuhanzi nawe unyemera n'umuhanzi yaje ansanga nanjye mwubahira ko yaje akajya kuri hit rero ni uburyo bwo kubahana kandi bufite icyerekezo cyiza nk'inshuti yanjye nk'umuhanzi nemera nk'umuhanzi nkunda hariya rero yari yaje muri anniversaire yanjye ni kera rero n'uyu munsi ndamusuhuza ahantu ari yagize urugo ndamusuhuza nanjye ningira urugo nzamutumira urakoze cyane rero ni ibintu binshimisha mu by'ukuri cyane cyane nkomeza no gushimira nyine na minisiteri yacu idushinzwe uburyo ijyana cyangwa se igatoranya indirimbo zijya mu banyarwanda bari muri diaspora ku buryo zibafasha zifite iyihe mesaje usangamo indirimbo nyine nziza zirimo izindirimbo z'abahanzi bakuze ndetse n'urubyiruko usangamo ba Tuyisenge ugasangamo ba Masamba ugasangamo ba Maria Yohana ugasangamo abahanzi benshi nanjye ndimo ku buryo usangamo indirimbo za Bajire Sentore usanga ari indirimbo nziza cyane rero ni ukuvuga ngo nanjye biranshimishije mbonye ndi ku ruhando rw'amahanga abazungu babonye bari kubyina izo ndirimbo zanjye nubwo batumva ikinyarwanda ariko bashobora kuba babana n'abakizi ariko bakurikira mesaje irimo iyo twicaranye tuvugana ibyubaka u Rwanda hariya bicaye ni mu Bubiligi ariko urumva mesaje rya jwi ryanjye ryabageze mu mitima ndi kugendana nabo rero buriya rero ni ukuvuga ni ukubirinda no gukora ibindi ku buryo nzakomeza kuba kuri iriya nyine hit yo kuvuga ngo za ndirimbo zanjye zirimo mu banyarwanda bo imbere mu gihugu no hanze n'inshuti z'abanyarwanda ni gute nakora ibindi byiza ku buryo bigera kuri benshi ni gute nakora noneho u Rwanda rufite ibintu byinshi byo kuririmbaho kandi byiza ni gute nabigenza rero niwo mukoro mfite niwo mukoro n'abandi bahanzi b'abanyarwanda bafite ku giti cyanjye rero ni inshingano nk'umuntu buri umurongo w'indirimbo zanjye ni kuririmba ku gihugu cyiza iterambere umurimo unoze kurinda ibyagezweho kubisigasira neza nshishikariza n'urubyiruko izo ndirimbo rero ni ibintu binshimisha niyo mba ntanagiye no hanze nka hariya nkabona n'abandi bahanzi b'abanyarwanda bari kuririmba izo zanjye nabyo biranshimisha cyane kuko ntayi bareba indirimbo ifite mesaje y'ibyo bari buririmbe bagasanga niya niyanjye sa rero ni ukuvuga binsaba kwicara nkandika nk'ubundi kwandika indirimbo mbere y'uko uzajya ujya kurya werake uzajya umpamagara umbwire ngo Senderi ndi kuririmba indirimbo yawe mbere y'uko nicara ku meza bivuze ngo buri muntu wese uzahaye iminsi mike cyane oya nashyizemo ubwenge bwose
ubwenge bwose bwanje n'ingufu zanje zose mu buhanzi byo nibanga nkubwiye urakoze uburi bwiye abanyarwanda rega nago ari nje buri bwiye uburi bwiye ndabyumva ariko nashaka kukubwira wowe iyo ngiyo iyo njya kwicara mbere yuko ryaho bya ati warakoze warakoze ariko ivuga ku gihugu cyiza ivuga reka ndike kugukopeza urakoze cyane nyuma y'aka video hari hari aka video k'abana iyo uri imbere y'abana bangana kuri ya batoya ubona icyizere cy'ibyo uri gukora ari kihe kuri bo ndetse bada n'icyizere batanga ku gihugu igiye kureba ni nibyo hariya reka manje nshimira abantu bari Rusizi abantu badukurikiye bari Rusizi hariya nahantu mu murenge witwa nkanka hariya nane yagiye kuririmba hariya hafi y'ikigo cy'abo bantu kubera wa muziki wanjye ushingiye kuri rubanda kubaturage kubana baturababona bari mu mwuka bari kuririmba indirimbo zanjye mu ijwi ryabo kandi dufatanyije pan ibyuma so nukuvuga ngo mba narubatse ndi nukuba ndikubaka ese aba bana uko bari kuririmba izindirimbo ari kubabona nizihe bari kuririmba uko abanyarwanda bibohoye buriya zakurana iyo ndirimbo azakurana Senderi azakurana igihugu azakurana izindi ndirimbo z'abahanzi nziza zifite message zivuga ku gihugu okay of course nizi urukundo barazikunda ariko umurongo wanjye nkuko nakubwiye kushingiye ku ndirimbo z'igihugu izo kwibuka izamakipe nize urukundo rero urumva kenshi uzasanga ari nanjye muhanzi ufite ibintu byinshi ndirimbaho nabandi babirimba ariko ugasanga tugiye muri stade yuzuye ufite indirimbo zo kuririmbira abanyarwanda b'ingeri zose tugiye mu gihe cyo kwibuka genocide yakorewe abatutsi muri 1994 unsanga yo ndi nabandi bahanzi nanone bakora ibyo bihangano twajya ndi muhanzi ushobora guterura stade yuzuye amakipe APR na Rayon zakinye ni Senderi kuko mfite indirimbo zabo zombi so bivuze ngo urana abafana bombi furumu kuko bose ndabafana nta kibazo ubura gatambye uhagaze nyine hagati ejo kwa gatandatu rwose okay ntago nakubwira ngo ndagatambye mfite ikipe nkunda ariko zose nabakoreye indirimbo kubera ko ndi umusportif nziba nk'Imana ariko bose babaza ikipe mfana yego ariko z'ubwenge bose bazi ikipe ufana kandi ni wayivuga oya barayizi barayizi okay twikomereze ubona uyu munsi dukeneye cyo mu buhanzi bwacu mu byo dukora bya bindi tugenera abanyarwanda cyangwa se babakunze ibyo dukora tubaha muri rusange cyangwa ku giti cyanjye no muri rusange kubera kuri hano uri nka Senderi ariko nanone mu muziki nyarwanda mu muziki nyarwanda ndashimira kwanza urubyiruko muri iyi minsi ruririmba uru rubyiruko ruririmba rwashyizemo ingufu nyinshi cyane ariko rwahuye n'ikibazo gikomeye cyane rwakoze amahiti mu gihe cya corona yego bahura n'ikibazo kandi baririmba neza byarambabaje aba bahanzi bazamutse ubu bakoresheje ingufu zidasanzwe buriya kuririmba neza ni kimwe no kumenyekana ni ikindi cyane n'ibyo bintu bibiri ni ibintu bibiri byarabagonze birababyiga bibabuza gusanga abaturage mu ntara bibabuza guhura n'abafana babo live ngo bakoraneho usanga aricyo kibazo cyabayeho ariko bakoze ibishoboka byose aho bari hose ndabashimira uburyo bitanze mu gukora cyane ibihangano byabo new generation ngirango ariko nanone RTV hafi yacu kandi hafi yawe yabo nabo yabahaye umwanya hano barakoze mwabahaye amahiti ariko ikibazo bagize no guhura n'umufana ngo uri umufana araryoha kuza hano karirimba ni kimwe no gusanga umufana ngo mukoraneho mujyane uceceke aririmbe wakuyobore nta kintu kiryoha buriya nko kuririmbira muri stade yuzuye utavuga abafana bari kuririmba cyangwa se handi hantu hisanzuye rero bahuye n'icyo kibazo cyo kutabona umwanya ngo bisanzure ariko sinabo ni corona yaje ariko no gukomeza kuyirinda ariko cyambere nuko urubyiruko mu cyukuri rwakoze neza igisigaye nuko haboneka n'abantu benshi baririmba ku gihugu ubukesha usanga bose baragiye ku rukundo cyane usanga ari nacyo kibazo usanga ugiye kureba usanga nk'abantu baririmba ku gihugu turi bake amazina tuba tuyaza muhumu yaza uruvuga haririmba ndi uyu munsi ubumuzi urazana nduri buririmbe yandirimba ijyanye n'ibintu igihugu kigezeho isuku umutekano ibikorwa binini imihanda myiza iki ntago biririmbaho asa rero igikenewe nibyo baririmba ni byiza nabikubwiye ariko hakenewe no kuza kuri uru ruhande rwa rujyanye n'igihugu ni cyiza cyane kandi cyarabareze kibameze fresh barakuze bameze neza ariko baririmba neza nicyo kibazo bahuye nacyo cyo
cyo kutagera ku bafana kubera COVID-19. Indirimbo yisubiyemo mperuka umubyeyi yagusaba ati indirimbo muyisubiremo mushyiremo n'ibindi bintu bimaze guhinduka. Nayisubiyemo na tuyisenge ariko ntago turakora video, iyo video bizaba iri ku rwego rwo hejuru nayo. Naryo nibanga nkubwiye. Okay. Irimo ibintu tekereza byose iyo video. Iki jambo twagiye turiririmba rizajya rijyana na video n'ukwisa ishusho. Ishusho ni jambo, ishusho ni jambo. Kuburyo ari yandirimbo y'ibihe byose. Kuburyo rwose niba umwana hari umuntu uri butwite uyu munsi uwo mwana azasanga indirimbo. Nejo ni ruhererekane rw'iyo ndirimbo kandi twaragerageje gena na tuyisenge kuyikora neza. Turi kugerageza kuyikorera amashusho neza. Nzanagaruka hano ariyo tuzananye tuje tuyibazaniye hano. Urakoze cyane. Mfite ubuhinzi, mfite politiki, mfite umuziki. Ndagira ngo ubimbwireho gatoya uko bitekereza. Iyo umuntu avuze ubuhinzi kuri we wumva iki? Iyo umuntu avuze politiki wumva iki? Iyo umuntu avuze umuziki wumva iki? Dutangirire ku buhinzi. Ubuhinzi ni ryo shingiro ry'umuntu. Kugira ngo umuntu abeho agomba kurya kabisa. Ubuhinzi butariho nta wabaho nabi. Ushobora kubaho unywa amazi, ushobora kubaho udafite bya bintu bihingwa, ariko n'iby'Imana yiremeye yashyizeho abantu b'abahanga, ibwira abahanga ngo nibahinge havemo ibindi bizima bishya bitewe n'uko bagenda babyiga buri munsi. Rero usanga ubuhinzi kuri njye ni ishingiro ry'igihugu, ni ishingiro ry'ikigega cy'igihugu, ni ishingiro ry'ubukungu bw'igihugu. Ubuhinzi bukubiyemo ibintu usanga ndetse n'abantu bakize ku isi ari abahinzi. Ubuhinzi urahinga ukeza ukanacuruza, ugasanga umucuruzi ugiye kurana n'abantu bakize hano muri Kigali usanga bose ari abacuruje ibintu biva ku buhinzi. Ubuhinzi rero ni ubukungu, ubuhinzi ni ubuzima. Wifuza guhinga? Yes, ko ndanahinga. Cyangwa uri n'umuhinzi? Ndanahinga. Eh, abantu badukurikiye uhinga iki? Kwisa. Ayo ni amakuru nayo tuba tumenye. Baradukurikiye. Ndi umuhinzi, ubu ngubu ngiye kweza ibigori. Okay. Ahantu ku isambi iwacu rwose narahinze. Mu hekitari zingahe? Hagati y'eshatu. Yeshatu. Ibigori baradukurikiye. Baranabizi na veterineri w'akarere kacu wa Kirehe wamuhamagara akubwira ati ndabizi ibigori bireze. Okay. Wifuza ko ibyo bigori bizafasha iki? Bifasha abantu, bifasha abaturage baho. Bifasha kugira ubukungu. Nimba wejeje ibi, hari icyo uzakuramo, hari icyo uzaha abakozi bakarya, wumva ni uruhererekane rwo gutunga abantu. Ni bwa buhinzi. Ni umuryango muri rusange w'Abanyarwanda. Urakoze cyane. Manuke gatoya kuri politiki. Politiki rero, politiki ni nziza nyirimo. Nanjye nyirimo. Ni ndeze utayirimo. Nyirimo kuko ndirimba indirimbo zivuga ku bikorwa byiza politiki y'u Rwanda rwiza, icyerekezo cyiza, icyerekezo cy'igihugu cyiza tugenderaho ndayemera. Rero niyo mpamvu nyiririmbaho nkanayibamo, ariko nkareba ese ko nyirimo ndaririmba ku biki? Twaribohoye. Hari impamvu u Rwanda rwari ruboshye. Iyo twicaranye tuvugana ibyubaka u Rwanda, hari igihe batavuganaga ibyubaka u Rwanda. Ntawabisenya ndeba, kuki hari igihe byasenyutse? Uri kubyumva? Intore ntiganya ishaka ibisubizo. Ntabwo waganya ngo ubone ibisubizo. Uri kubyumva? Ngenda kuri za ndirimbo ziganisha gukura abantu zibaha ibisubizo. Uri kubyumva? Ni nyinshi. Rero politiki ni nziza, ushobora kwemera ko utayirimo ariko uyirimo. Rero ni nziza yikoreshejwe neza. Nirinda kuyijyamo cyane ariko nirinda ko insiga nkigiramo aho hagataho. Ariko nkaba ndeba ibyiza by'igihugu kirimo, niwo murongo wanjye kandi ngenderamo nemera. Utekereza ko igusize byagenda gute? Wasigara bikamera? Kamera nabi. Wamera nabi? Ugapfa. Wapfa. Hari inzira ebyiri, hari umuriro, hari satani no kujya ku Mana. Icyo geraho ntabwo mpanze igihe kuko sindahajya. Urakoze cyane. Umuziki? Umuziki ni ubuzima. Umuziki ni ubuzima bwanjye. Umuziki ni wo utumye meranya.
umuziki nawugiyemo mbere nkiga primaire baranze indirimba iwacu umuziki na wangejeje ahantu numvaga ntagera ntanatekerezaga no kugera umuziki wampujije n'abantu benshi ingero urazifite zifatika umuziki bisaba kuwitondamo ugaca bugufi Imana ikakuzamura kuko iyo ufite Yesu ukagira ukamwemera nk'umukiza kubamwemera ibintu byose giye gukora ugasenga cyangwa giye kuririmbamo ugasenga ati Imana nyobore ibyo ndi buvuge ibyo nzaririmbira abantu abanyarwanda uzabije imbere ukabirindisha ijambo ry'Imana rero muziki n'ubuzima muziki wangejeje mu Burayi muziki wangejeje muri Amerika yepfo muziki wangejeje Afrika muziki wampaye ubuzima meze fresh muziki wampaye no ku mafaranga cyane n'uyu munsi njyaho kora ko iyo ndirimbye bampa amafaranga ntunzwe no kuririmba ntaririmbye naburara ariko ntago Yesu yabyemera kuko ngomba kuririmba nyine kugira ngo mbeho so rero muziki kuri je n'ubuzima muziki ndawukunda muziki sinawureka muziki sinawuvamo muziki ntiwamvamo ni hari byo nubatse rero mu muziki niwo utumye mera ntya niwo utuma niyorosa neza niwo utuma mbyuka neza umuziki niwo utuma nza hano umuziki rero no gusangiza isi umuziki ni urukundo umuziki uhuza n'abatari kumenyana umuziki n'igihugu umuziki iyo ukoze neza ugera kure wabonye aho uri kugera umuhanzi n'uwe n'umunyarwanda bafite idarapo bari gucuranga umuziki w'umunyarwanda umuziki rero ni ikintu kinini umuziki ni ubukungu umuziki rero niyo mpamvu hari na ministeri yacu idushinzwe y'umuco ibumbiyemo bya bindi byose ku buryo usanga ari ubukungu rero na ministeri yacu nayo irabirinda na RDB kabirinda ku buryo usanga umuziki nyine iyo wakoreshejwe neza ugera heza urakoze cyane bamwita Senderi International Hit ushobora kuba uri umuyobozi w'ikigo runaka udukurikiye ni brand nziza yuko yakwamamaza ibintu byawe nk'uko ari hano kubera ko wabonye ahagera wabonye abantu ukuntu bamwishimira ari byiza kugira ngo nabyo tubivuge niba hari ikintu ufite nyamuneka ni RB hafi yawe twebwe nta kindi dukora dushyira hano umuntu twarageza tukakwereka ko ushobora kumufasha kugira ngo akomeze atere imbere cyane ndashimira cyane no nahantu nkora bari ibyo buhanzi bwanje muziki wanje bareba abafana mfite ndavuga uruganda namamariza ingufu jini limited ni uruganda rwiza cyane ndifuza ko Imana izaguha n'abandi njyewe iyo umeze neza ubwo najya ndaneze uruganda nkunda cyane rw'amazi rwitwa yateke n'abantu bamfasha mu buzima bwanjye bwa buri munsi bw'umuziki Ayateke Star Company Limited ruba rukorera mu Rwanda no hanze n'abantu beza cyane baramfasha ariko cyane cyane Freshers za Ingufu Gin Limited urakoze Imana ikongerere sawa kongenda hose mba nambaye ikintu cyacu urakoze cyane Imana ikomeze kugire neza kandi wakoze kuza wakomeze kutwitabira natwe nka RB nka Vasa turakwifuriza komeza gutera imbere ya ndishimye cyane na gaciro ndabanje gushimira abayobozi ba RTV kuba mwampaye umwanya ndashimira kandi abakozi bose uhereye kubakera kugeza no kubuye munsi baramfashije cyane rero kudashima ni Imana irakugaya rero ndashimira umuntu wese wakoze muri RTV uwamfashije kandi baramfashije cyane hari abantu badashima ntacyo mbagaya nta nicyo mbanenga mwarakoze kugera ku izina ryanjye umusingi munini cyane w'isi yose biri kumbona aravuga Senderi abahehe ubu yarashaje yarapfuye kandi mfite pressure za 300 million mfite pressure nyinshi cyane nibwo kivuka mfite ingufu ibyo se ni RTV hafi yacu no kunyereka abantu ko nkimeze fresh harabajyana igihuha Senderi ndahari reba hano mbaze pressure za 300 combien million